Ako se no mu rugo rwanjye wanteye aho uhageze ute? Ko iyi nzu nayiguze. Wayiguze? Nayiguze ubu ngubu. Munagejeje ko ibipapuro by'ubutaka bingeraho. Wabanza nkaraka inka yanjye imeze neza ra. Amafaranga ni meza ako nacho kigiye ngo ngiye guhangana na za mbobosha. Inka yanjye mbonye imeze neza ariko si icyondo imvura ihora igwa ndebera kandi nawe ikirere kirakubye ntungu bimvura irashaka iki buse aka mbyirengagize ngo meze njye kureba ya nama njye kumva ibyo bavuga. Ako se no mu rugo rwanjye wanteye aho uhageze ute? Aho uhageze ute? Ngo yambwira mu rugo rwanjye uhageze gute? Meze bite? Meze neza. Aha se? Aha ni mu rugo rwawe? What? Urugo ni urwawe? Iki gipangu kukireba. Ako mudogo. Ntukajye ubona abantu bateye imbere tuvuga. Wowe iki? Bateye imbere ejo bundi sinaje kugusura nkasanga karuri kasha. Ego tubaho none waje kwipima mu birahure by'abandi. Oya se kwipima mu birahure. Iyi nzu ni iyaye. Ahubwo wowe ahantu iki gipangu ko mbona nazi ako nabonye kibamo n'inzu nyinshi. Naraye nimukiyemo n'inzu. Gipangu ni icyanjye. None umuntu yaraje urumva arambwira ati umudugudu ntabwo twabanye nabi ama makeya. Ndayimuha ndayimwegurira. Niyo mpamvu nyine ntamenya ngo wakodesheje ninde ngo uyirimo ninde nanzi kandi nawe ukirimo. Niyo mpamvu rero ntabitindaho gusa naringize ikibazo cy'ukuntu uri kwipima mu birahure by'abandi. Gusiba nawe ukimenya ubu ngubu ngo niya wayikodesha toza sha mudogodo je nyiko iyi nzu nayiguze. Wayiguze? Nayiguze ubu ngubu munagejeje ko ibipapuro by'ubutaka bingeraho. Muri iyi minsi nyine nabonye udufaranga agere inkuru wawe kuzibara. Mbwira kariya karuri kutubaho tukamwe tubiri dutatu kavuyemo amafaranga akodesha inzu y'ibirahure yapimena ko ngo wayiguze agura inzu imeze gutya yapima. Ntabwo uzi ko ubuzima bwahinde. Hakimbwa zihunguye ivumbi zicara ku meza mana ya mudogodo cisha make rega nanjye ubunateye imbere. Nabyo waruzi inzu ngiye nayiguze ubiri kwitwa iyanjye nuko nabyita ikisama ndose umugisha sinzi ariko nuje nari nigende bakayinuza yamanutse ibipapuro byanjye by'ubutaka yamanutse hiye bakayinuza yamanutse hiye yamanutse hiye amafaranga n'umugisha ntabwo nakubwira ko ari voka y'inoza n'inoza. Ese basi wanyu hari umuntu wigeze yihungura inuza irangije ubundi wanyu muri bangaho ubundi? Nabo nyine ni nyine sinjye wabonye njye nyine ubu nanjye nyine nshaka. Ubu papa wawe na mama wawe barifashe bagusiga muri kariya karuri inzugi urazigurisha ushyiraho imbaho. Cyari umwana wasiga mu nzu none iriya nzu se wari warayikuye? Iriya nzu nyine subize yandi inzazi zo mu cyiciro cya mbere nyine z'abakira ariko nanjye nageze mu cyiciro cya gatatu. Reba iyi nzu yose ahubwo duturanye utewe
Je nakubwiye ko iki gipanga ari icyanjye. Umuntu yaje nkamugira neza nka mudugudu ugira impuhwe n'imbabazi ariko nyine naramuremeye nyine ntabwo nakikina kuko naramuremeye. Ndayimugurisha kuko yari amaze iminsi abahanzi. Ayibamo gutya ahubwo gute wowe uri kumbwira ngo wayiguze? Ibyo wibitindaho uri kunakariza nizo mpapuro nazisinye. Urimo uranakariza igihe. Kamanze njye kuzana impapuro zanjye z'ubutaka nishyura amafaranga asigaye uri kumva nigurishiriza ubutaka bwanjye. Iyi nzu nawe wami icyangombwa cyane. Ibyo turaza kubivugana nyuma. None se uzi ko izo mpapuro ugiye kuzana mbere yuko zigera ku kagari zikazamuka ku murenge zigakomeza mu karere zica kuri mudugudu nkazisinyaho? Mudugudu se mudugudu ntabwo rega ari ngombwa wowe. Ese mwanoreye mbigishushanyo. Jere sinabyisinye. Ntabwo nabyisinye. Sinya yawe ni yanjye. Oya. Yewe ntabwo nabyisinye. Usinye nongeye kujya ubyemeje. Nukuri guta igihe cyane. Ndagiye ubu ngubu tuvugana ndi gutinda. Nyine kugenda nkahura n'inshuti yanjye barya karura yizi. Sibizi niba umuzi. Nta kindi nigeze kubabonana muri hajya mu bibanza. Ibyo nabyo nzi nyine nibye kuko uri mudugudu ugomba kumenya abaturage bose batuye hano muri aka gace. Ubu nje tuvugana ndagiye. Usanze nari ndimo ndareba ko nyine karuvati ifunze neza, kagofero kariho neza. Ejo bundi ubuzima buzabonye. Nagubona ko nahise bindana n'agakweto. Ubundi ku gakweto gashya. Iragaragara ariko iki cyondo ntabwo kiragasigamaho. Agiyeho icyondo sha. Gusa nyine mbanze mubwire ngo ndi kugutera igihe ndi kumva uri kuvuga amanjwe. Nanjye naringiye mu nama. Ariko ibyo wigira ngo wazisinyaho reka nze ndaje ndipotinge ku kagari ndebe ko bateraho kashutaze nazi. Yo kugira ngo ujye kuri potinga wareka tukaza kuvuga basha ko kwireba kandi abizi ntabwo biri bube bibi. Zugu nyine wowe itonda ariko banzu nyuma ntabwo biri bube bibi. Wewe tonde manje ngende ntsinyishe wakuru none nzana amafaranga yuzuye none nze tuvuganire uri kunywa n'agacyayi sinywa agacyayi ariko nimbe imeze nabi nyine ariko kimeze nabi ushaka kubuza ijambo ry'abagabo waje zaragize urumva ariko ubwo reka naye mbe ngiye urumva ubwo ngubwo wibuke ko sinye yanjye ari ifite agaciro kuruta izo zindi uri kuvuga mbere yo kugera ku kagari banza guca muri njyewe ku murenge ikagenda ariko sinye yanjye iriho. Ibyo nta kibazo rega we turaza kubiganiraho. Noneho atwo buriya ni n'amakosa uriya mugabo aba yakoze kuzana umuntu mu gipangu cyanjye atanambye. Ibyo wibitinda hari ubutaka niba nkubwiye ko naguze inzu none inzireze nubwo ari mu gipangu cyawe nje nta nubwo nzi ko tunatura mudugu turatura sasuza ukuntu yamenze nuko ari uko namushyiremo imiyaga irahure mbona yakimenye nsibi nandeba kuko yarayiguze urumva ariko wumve ngo iyi nzu kugira ngo ikiri aka gapavoma urumva iyi sima amafaranga zaye ziri kugurure kubu ngubu ziri guhenduka gake gake ariko ku gihe cyanjye zari zihenze papa. None ubwo rero ubwo ikintu twanze ni ikiyesi kiriya reka twe gutinda mu magambo nanjye reka ngenda amasaha ari kumfata ubwo ngubwo ndabona dore nanjye ntuyemo hano hepfo nyine sinzi ngahari akuri uriya muryango ubwo ndizera uri kuwubona naza gukataho ndebe ariko ntarebe wakira nyaruka jya mu nama nanjye ngiye kujya kureba uwo muntu abasezeraniye niho bahuriye wenda yatanza kukureba we nyaruka mbanze njye mu bwiherero ubwo turaza kuvugana mu mugoroba. Sawa nta kibazo wibuke ko abagabo baba bavuganiye ariho bahuriye. Sawa mudugu. Sawa